Bakunzi ba radio na televiziyo ikamba ndabasuhuje nongeye kubana namwe intwaro ikomeye mu ntwaro ziruta amasasu intwaro RPF ikoresha ni iyi y'urwikekwe ni nayo mpamvu tuhora tubwira abanyarwanda ngo nimuhaguruke muhagarare mwange akarengane mwirwaneho abanyarwanda bagatinya guhaguruka kubera iki iyi ntwaro niyo masasu niyo mbunda niyo ikomeye cyane irijegeje abanyarwanda nitumara kuyirimbura iyi ntwaro tukayirimbura tuzaba tumaze gutsinda RPF nka 80% turaho umwanya papa wacu Joseph Matata ndumva mwashoboye kuba hari mufite akanya none mugahita mutubwira namwe mukurikije usesenguzi naribonye mufite none mukatubwira ikintu ibintu bitwigishije ikintu tugomba ku isomo tugomba kubikuramo ndetse muhi inama n'impanuro abanyarwanda cyane cyane abiciwe na RPF inkotanyi ikaba ibakoresha mu bikorwa bitandukanye by'agashinyaguro umwanya n'uwanyu papa Joseph Matata wala ndise amakuru y'uwo muvandimwe mu kuvuga sobanura ikibazo cy'inkotanyi ko zirwa zicangacanga abantu iko abantu zabagize nka utunyamaswa twabo babagira nkaho ari amatungo yabo mbese abanyarwanda babaye bacaka yikaya Gilbert n'umugore we niko bafata abantu niko umuntu bageze mu maboko yabo ko bamucangacanga akaba rero ariyo navuga ko niyo ntwaro bafite kandi ni ibintu bize babyigiye Bugande ibintu biri mu mayeri yose atumye bambara nibyandi twahoze dusobanura ko ari ingegera ziyambitse inyenyeri kuko gukora ibintu nk'ibi iki ni ikimenyetso kimwe kigaragaza ubugegera bwabo kuko ntabwo wambwira ko aba bantu ari abantu bashobora kubaka igihugu ntabwo wafata umwana w'imfubyi nk'uyu Gilbert Shyaka twese twamumenye ari uko atatse avuga ati mukuru wanjye yaburi birengero abivuze ku murabyo kandi koko mukuru yari yaburi birengero none bamaze kumwara baramugaragaza ubwenda bari batari bamukubita agafuru ubwo mukuru we ni uwitwa Eric uwihoreye ubu nawe wahungiye Bugande uyu muryango FPR itarawukora mu nda ngo itware umubyeyi wabo sinamenye Sylvestre waburi birengero kugeza n'uyu munsi ari nabyo uriya mwana yanditse yandikira Perezida wa Repubulika tariki ya 21 z'ukwezi kwa kane muri 2021 nuko twamumenye erega FPR izi ntambara zose ni yazo niyo yazishoje ni kimwe nk'intambara ya Mukanyiko Sylvie n'intambara barimo kurwana n'abapfa ni kimwe n'intambara ya Karasira mpamvu uzaramba aba bose n'abana batashoboraga kugira impamvu n'imwe yo kurwana na leta uretse gusa ko leta igizwe n'agatsiko k'abicanyi bahekuye igihugu cyacu ari abahutu ari abatwa ari abatutsi bakica abantu bari mu gihugu imbere bose bakabamara n'ubu bakaba bagikomeje kuba rero uyu muhungu uyu musore kuko ni umusore ndamwita umusore angana n'abana mbyaye tariki ya 21 z'ukwezi kwa kane muri 24 ibarwaye niko yandi yandikiye Perezida wa Repubulika Perezida Paul Kagame waburi birengero nawe muri iki utagikora akazi ke burejo munini tumwishyuza amafaranga yose yahembwe azatangira atera inyo hejuru ngo barimo kumwishyuza amafaranga yakore ubusobanuro bute ko Perezida wa Repubulika ari mu kazi nta kazi ariho ko ibi bibazo byose by'akavuyo ni ibikugaragariza ko igihugu kiyobowe w'inyeshyamba kiyobowe n'agatsiko k'abagizi ba nabi mu kibazo dufite ni iki ngiki umwana uyu Gilbert Shyaka ibarwa ye yayivuze yagiye ku kiganiro cy'umubavu nako yagiye ku kiganiro yagiye kubonana na Nyesi ku murabyo tariki ya 29 z'ukwezi kwa kane akaba yari amaze iminsi 8 nuko ko itariki yandikiyeho Perezida Paul Kagame ni tariki ya 21 z'ukwezi kwa kane noneho tariki ya 29 yabonye ko mukuru we bamunyereje ajya nanone ku mubavu ajya gutaka ni nubwo yatubwiye ko nubwo twamenye ko yari yarandikiye Perezida wa Repubulika kuko ku mubavu yagaragaye bwa mbere mu mateka y'u Rwanda tariki ya 29 z'ukwezi kwa kane mu mwaka ushize wa 2021 avuga ikibazo cy'umubyeyi we waburi wirengero amaze gutwarwa n'inkotanyi
zimaze kugera mu karere batuyemo ise akaba yaritwaga Silvestre Sinamenye akagira nyina umubyara ubu ngubu ugomba kuba gowe yibaze inkotanyi ibyo zirimo gucangacanga abana be zamwiciye umugabo nyina yitwa Maria Bagirinka urumva umugore wa Antoinette dushimira Imana ndabivuga kuko twamurihi avoka uburanira umugore we nawe feriyo yibereye mu gucangacanga abana bibuza aba ni abayobozi ko ari ingegera ubu ni ubugegera ntabwo bari ukuyobora igihugu papa Joseph Batata ikibabaje cyane nuko ushaka gusanga n'uwo mwavuka umuntu aba yishyuye nawe aba ari muri ayo macenga yose ku buryo usanga ahubwo ayo mafaranga tuba turi kwifashiriza RPF umwanya ni uwanyu uwo mwavuka twebwe twamufashe kugira ngo ajye kurengera umuntu urengana kuko uwo mugore umugabo we yavuga ko arengana uwo mugore twigeze kubona kuri ishema avuga ko yakorewe iyicarwa yabivuze ku mugaragaro ngira ngo igihe mwamubonaga ku ishema ntabwo yari ahambiriwe mwabanyara umuntu wari wamuhambiriye cyangwa wamutunze imbunda mu gatuza umugore yaraje avuga ibintu yaba yarabeshye ibyo biramureba ariko twebwe twafashe icyatubwira urumva nyuma yaho aza gusaba ko bamwandikira ibarwa barayandika mwese mwarayibonye ibarwa ya Antoinette Dushimirimana asobanura ibyamubayeho yasubiragamo mu byo yavugiye ku Ishema TV ni ukuvuga ko twebwe nk'abantu bafite umutima w'impuhwe tudafite umutima w'inyamaswa abo bantu twababonye ari imfubyi tubafasha mu bupfubyi bwabo twanga ko barengana bapfuka ku munwa Gilbert Shyaka ajya gushyiraho ijwi ry'imfubyi nta ruhare njye nabigizemo ngira ngo nawe nta ruhare wabigizemo niba yarashyizeho ijwi ry'imfubyi akaririmba akavuga akababaro ke si nawe wenyine agahura na Karasira Aimable Uzaramba bakayaga bakiha izina ry'abashingwacumu abashingwacumu tubivuze mu Gifaransa ni abantu bavuga ko bagifite icyo bita mu Gifaransa le pedo damocrese ni ukuvuga ko baba bafite inkota iri ku gakanu kabo ni ukuvuga rero ko Karasira Aimable Uzaramba Shyaka Gilbert bahuye nk'abashingwacumu ninde ubashinga iryo cumu nefpe niyo iri ku butegetsi noneho iryo cumu ryayo irarishinga abaturage bose urumva iki kibazo cy'abaturage cy'igihugu gishyirwa gifatwa mu rwate n'agatsiko k'abagizi ba nabi nk'aba kirababaje ibi byigeze kubaho ku gihe cya Hitler yafashe Abadage abafataho bugwate abakoresha jenoside yakorewe Abayahudi none natwe mu Rwanda abantu beguye intwaro bari i Bugande bafatanye n'i Bugande none se wasobanura gute ko abantu bavuye i Bugande bafatanye n'i Bugande ubu bavuga ko barwana n'uwabahaye intwaro bazana mu Rwanda twebwe turacyafitanye ikibazo na Museveni ko Museveni niwe warekuye aba bantu abaha intwaro zose baraza batera u Rwanda baratwikisha bateza jenoside none abana barokotse uyu mwana Gilbert Shyaka nta kintu yari gupfa na FPR nta na kimwe ariko bamwiciye umubyeyi Silvestre Sinamenye none se ubu bamuzuye niyo byibura nyuma yo kwica umubyeyi we baza bakamushyira mu ishuri bakamugira nk'abandi bana bakamufasha nta nubwo nabwo yari kuzabateza ikibazo ahubwo ubu baboneyeho umwanya wo kugira ngo bamukoreshe ngo arwane n'u Bugande kubera ko Ubugande bwamwakiriye bukamuha impapuro z'ubuhunzi izo mpapuro z'ubuhunzi Abagande bamuhaye ni uko bagifite ubumuntu nubwo batwohereje inyamaswa zikaza zikatumara ariko nibura baracyafite ubumuntu nubwo nabo tujya twumva ko aho batanga ubuhungiro naho harimo nyine abantu bakorera Perezida Paul Kagame nabwo kubera kuri ibyo bibazo cy'udufaranga ariko icy'ingenzi cy'uyu munsi ni ukubona i Kigali bafata umwana w'imfubyi bagize imfubyi bakamutoteza bakamubuza uburyo kugeza igihe ahunze noneho barangiza bakareba situwasiyo bamushyizemo swati bakaba bagiye kumushukashuka cyangwa baramushimusa ko ntabwo tuzi ukuntu yavuye i Bugande urumva ntiyadusezeyeho ntacyo yatubwiye duheruka tumufasha ikibazo gihari ni iki ngiki nuko Gilbert Shyaka yatatse bwa mbere tariki ya 29 avuga ko bamutwariye ise
avuga ko no mu muryango w'abatwa abantu 40 ubwo nubwicanyi bwa FPR bwanditse mu bitabo cya Jidereva bwanditse mu bitabo byose mu bitabo bya Ruzibiza ubwicanyi bw'inkotanyi bwanditse ahantu henshi cyane kubwo nta kibazo na kinzunu dufite cyo kugaragaza ko bari abantu ari abajenoside mbite neza izina ribakwiriye n'abajenoside niba bateguye genocide barayiteza barangije barayikoresha mu gihugu hose bihishe mu ntera nano atari neramwe n'abateknisi ba FPR bazishyizeho barazihimba bazituraho ngaho ahubwo abantu bo muremerenije ikintu umuntu yabagaya nuko bakomeje kurima ngo bafite neramwe batazaho ziva naho ziva bataza bazirimwe abaribo icyo ngicyo aho bicaye bazitegere bazatekereze basobanura izo neramwe babonaga zambaye ibitenge zari zavuye he ninde wazicungaga ninde bafite wakoze liste yazo ngo bavuge ati uyu ni mwene runaka ukomoka kwa runaka ahubwo se papa Joseph Matata mubona iriya genocide yarahagaze cyangwa yarakomeje ari kugenda wenda gahoro gahoro itagufite mebisa ntabwo yigeze ihagarara ntiyigeze igenda gahoro gahoro umujenosideri icyamuzanye no gutsemba abanyarwanda yarangiza akagurisha ubutaka bw'u Rwanda nta munyarwanda ukibutuyeho urumva noneho agatsiko k'abazungu kari inyuma yabaye yabicanye biwacu kanabashyigikiye ko gategereje ko bamara abanyarwanda ku butaka bw'u Rwanda muzi ku gihugu cyacu ari igihugu cyiza ntabwo umuntu mu Rwanda akeneye gushyiraho icyo bita climatise ntabwo hashyuha nta nubwo hakonja n'ahantu heza cyane abazungu rero baraharebye babona agatsiko k'amabandi gashobora kutwica uruhongongo kakatumara noneho nicyo gituma ba banyuze mu ntambara bakajya mu masezerano arusha none se basobanura gute ko Habyarimana yari gutegura genocide kandi arimo gusinya amasezerano yo kumvikana n'abavarimwe ngo batage umuntu wari ufite inyungu nabo ba genocide bo muri FPR ko bari barateguye gukora genocide mu Rwanda nkuko tubibona mu gitabo cya Noheli Ndanyuzwe biranditse mu rurimi rw'icyongereza cyane muzi ko twega mu Rwanda tutakoresha ururimi rw'icyongereza izo nyandiko zose zandikiwe i Bugande nibimenyetso simusiga twagize amahirwe biza kugaragara birandikwa dokima ba mushahidi basinye na banahe ndanyuzwe na General Emmanuel Habyarimana n'uwitwa Karangwa Semushijarari bayisinya ari abantu bane basohora inyandiko mu kwezi kwa kabiri muri 2008 ubu turi muri 2022 donc amabanga yabo yose y'ukuntu bateguye genocide n'ukuntu bateguye kwica perezida wa repubulika n'ukuntu bari barateguye kuzatsemba abahutu bo mu Rwanda nibutse ko abahutu bo mu Rwanda ntabwo ari abahutu bo mu ntangamuntu ntabwo ari abahutu b'abamazuru n'umunyarwanda wese wari uri mu gihugu imbere utarigeze akurikirana abarunari ngo ahungane nabo ajya kuba umucakara mu nkambi z'impunzi ikibazo naho kiri kuko muri 59 ntabwo abahutu bayoboraga ntabwo aribo birukanye abatutsi ntabwo aribo bayoboraga hayoboraga ababirigi urumva se muri make banze kwita abanyarwanda twese abahutu batwita abasope ariko abasope bashaka abanyarwanda bose bo mu Rwanda bitwa abahutu yaba umututsi none se ubuno bona karazira idamanje ntabwo bafunze ntabwo ari ntibitwa gase ko ari abatutsi ubu babaye abahutu nyine nuko bimeze urumva ubu ngubu intambara iri mu Rwanda ni intambara y'agatsiko k'ingegera ziyambitse inyenyeri kiyemeje gutsemba abanyarwanda kahasanze nabo bavanye i Bugande kazabahindukirana akabica none se ubutomu byabagamba Frank Rusagara bari hehe ntabwo arimo kuborera mu gihugu ntuza babakurikiye muganga wavuraga perezida Paul Kagame Gasakure Emmanuel ntabwo bamwishize bari none se bakeka ko babazanye n'iriya nyamaswa Kagame bizagenda hazabamara igihe cyose azaba gihari cyangwa agatsiko kari kumwe bazica nta kindi kintu bazi kwica igihugu ntibashobora kucyubaka kuko nabica ikibazo gihari ni iki ngiki uyu mwana Gilbert Shyaka ko barangije kumuhekura bakamugira imfubyi bamushubije mu Rwanda ngo ajye kubakorera iki ngo kugira ngo ajye kubafasha kurwana n'Ubugande ariko abantu b'inkotanyi bataye umutwe bararwana n'Ubugande se hari uyoboye amayeri yabo bararwana n'Ubugande bakoresheje uyu mwana w'imfubyi nyagupfa bahekuye bakamubuza amahirwe yose nawe arabivuga ati ntabwo nigeze niga urumva Shyaka Gilbert twe turamwihanganishije ibyo bagiye kumukoresha baramukoresha nk'icyo bita ikinanda baramukoresha nka opalireri
baramukoresha nk'indangururamajwi, baramukoresha nka megafone. Gilbert Shyaka ntacyo afite gukora i Kigali mu maboko y'abicanyi bamufatiranye, ntabwo tuzi ukuntu bamugejeje hariya. Ni nk'uko bajyanye Rusesabagina, amayeri yabo barayazi uko bakora, urumva? Ariko nta kintu bizabamariye. Papa Joseph Matata mukira aho hantu, nagira ngo abantu badukurikiye iki kintu bacyumve neza, bagisobanukirwe. Ntabwo dushobora kwemeza ngo yarijyanye i Kigali, kuko hari umuntu umwe wampaye ubuhamya bw'ukuntu bazanye, yari yarahungiye i Bugande, imodoka iraza iraparika na pistoli ku mutwe, bamwinjiza mu modoka. Kugira bari abantu b'i Bugande bafite ukuntu bakorana, ndakubwira ngo Museveni nubwo atacyumvikana n'u Rwanda, ariko abantu nka batatu kuri batanu baba ari abakozi ba Kigali. Ni ukuvuga ngo hari opsiyo ebyiri. Shyaka koko ashobora kuba yarijyanye agafata icyemezo ati nsubiye mu Rwanda, wenda kugira ngo ndebe, wenda hari na njye naganiriye nawe, hari ibyo ntari buvugire hano, ariko nawe hari utuntu tw'udukiripabilite yari afite ku byabaye hagati we n'umugore we, ku buryo ndavuga ati reka njye kwirashita cyangwa njye kureba ukuntu nakongera kugira ibibazo byanjye n'umugore bikemuke, wenda hari ukuntu ako kantu ashobora kuba yaragakoze. Ariko biranashoboka njye ari nabyo mpa amahirwe menshi cyane ko bashaka kuba baramutwaye, nawe ntamenye igihe yagereye i Kigali, nabyo birashoboka. Ntabwo Shyaka dushobora kumutera amabuye, kuko icyo tuzi, iyi ndirimbo mwajya muyisubiremo yaririmbye nyirisi mwumve ibintu yavugaga byose n'uburyo yabuvugaga. Ntabwo yayiririmbye afite gahunda yo gukorana n'uwamwiciye se, ntabwo yayiririmbye afite gahunda y'ubugambanyi. Kandi Shyaka ngiye nkurikije n'ibikorwa yakoraga mu Rwanda n'uburyo naganiraga nawe, ntabwo numva ko Shyaka ari umugambanyi. Nuko rero twakomeza, wenda Papa Joseph Matata mumva bari kubaca mu ijambo, ariko abantu byumvikane ko ntabwo twemeza ko Shyaka ari we wisubije mu Rwanda, kuko tutabizi, nta gihamya tubifitiye. Umwanya ni uwanyu. Nagira ngo nkubwire ko Shyaka bamutwara ku ngufu, bamubeshabeshya bati ngwino uticisha umugore wawe, ayo mayeri yose barayakoresha, urumva? Icyo baba baramukoreye cyose, bamujyana ku ngufu, bamubeshabeshya bakamutwara, bamuha udufaranga, bagira gute, Shyaka ntacyo azabamarira, kuko aka gatsiko k'i Kigali karangije guta agaciro, kataye agaciro. Niba kadashoboye guca bugufi ngo kumvikane n'Abanyarwanda, babandi kayikiyemeje gutsemba, babandi kateje jenoside, nubwo kakaba kakiyikomeje, nagira ngo mbabwire yuko ntacyo Shyaka azabamarira, ntacyo azabamarira. Bariya bana n'abana b'imfubyi nuko bazandikwa mu mateka y'u Rwanda, ntabwo bazigera bandikwa yuko bakoreshejwe ari abamaneko ba Kigali ni cyangwa iki, ahubwo Kigali yakozwe n'isoni ibonye abana b'imfubyi bayihagurukanye. Muri abo bana b'imfubyi harimo na Sylvie Mukankiko, uriya birwa batukana nawe bavuga ngo arimo kubatuka n'ibiki. None se Mukankiko batamwicira ababyeyi ngo banamwiciye n'abarezi ku ishuri muri komine Rushashi, aho bagiye kwica abarezi bamureraga nk'uko abisobanura, wowe umuntu uzamwica umwicira ababyeyi, umwicira abavandimwe, nurangiza niyo kwica n'abamurera, abarimu be, abadiregiteri be, wari wice nabo, arabizi uriya yabaye yarabibonye byose. Noneho warangiza ukavuga ngo ntimuzahangana, ahubwo FPR niba igifite ubwenge buyijyana kunya, niyiruke hakiri kare, ihunge irebe aho ujya gusaba ubuhungiro, ihunge cyangwa se yemere tuyitegeke nko muri Afurika y'Epfo. Swat ubwicanyi bwabo bwandikwe mu bitabo nk'uko ivanguramoko abazungu bo muri Afurika y'Epfo bakoze raporo, Mandela niko kazi yakoze mu myaka ine yabaye perezida, bakoze raporo ya komisiyo rekonsiliyasiyo, komisiyo y'ubwiyunge, ureke biriya byirirwa abashonashona bafata umuntu w'umuheza nguni nka Dr. Bizimana Jean Damascene bakamuha minisiteri babesha ngo yitwa y'ubumwe. Ntibishoboka, umuntu nk'uriya ntashobora kubaka urubumwe kandi nawe atabwemera. Iki kibazo cyo kuvuga ko bazakoresha Abanyarwanda bakababeshabesha cyararangiye, Abanyarwanda barahumutse, nta makinamico agihari. Ubugome bw'Inkotanyi nabwo kubera igihe babuhereye, Abanyarwanda nabo bamaze kubutinyuka, bamaze kububona, urumva? Icyo ni ikibazo gikomeye, wirukana umugabo cyeruka mu mara ubwoba. FPR yakoresheje ubwicanyi iri Bugande,
ivi Buganda ishe miliyoni z'abagande baraza mu Rwanda bica miliyoni z'abanyarwanda bajya muri Congo bica izindi miliyoni z'abanyekongo n'uyu munsi Urwanda mwabonye ko bashyizeho mu ministri mushyashya ministri Alfred Gasana Alfred Gasana ntabwo yavutse ari umwicanyi yari umwana muzima ajya mu atangiye kujya mu ishuri rya gisirikare byayoborwaga na ntuza na koloneli na generali Rusatira Leonidas barahungira muri Congo agaruka ari umuntu w'umunyeshuri wo muri SM uba mugize umwicanyi uharwa urabona ko avuye mu Rwanda amaze imyaka 10 akora munini sisi ni rwa rwego rwa rundi rushinzwe ubutasi mu rwego rwo hejuru urwo rwego rero arumaze mu imyaka 10 kuva muri 2011 urumva bamukuyemo aje kwa ministri w'umutekano none se urwo rwego ko rushinzwe kwica abantu rukaba rukora genocide rukaba rukomeje nako genocide batangiye muri 90 tariki ya kabiri z'ukwezi kwa 10 bamaze kwica Fred Rwigema niho batangiye genocide y'abanyarwanda bari mu gihugu imbere ya tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 muri 90 uyu mu ministri ni urimo guteza abantu ishinge z'ingufu ibi wumva nyine ko abaturage b'u Rwanda baraterwa mu ngo zabo bagahambirwa amaguru n'amaboko bagaterwa urushinge ku ngufu aho kugira ngo babasobanurire izo nshinge ubwazo n'abazungu hano hari abazungu bataziteje kubera ko bakemanga ubuziranenge bwazo urumva ntabwo waba uyobora igihugu ngo ubatere urushinge utakoze ubatere umuntu utakozeho ubushakashatsi ngo ubatere ku ngufu nabyo ni ubugizi bwa nabi umuntu ugomba kumusobanurira akabyemera cyangwa akabyanga niba byanze mwubahe ko yabyanze niba ushyize ingamba zo kumukumira hirya no hino mureke kuko n'izo ngamba nazo Leta y'u Rwanda izazinanira Leta y'u Rwanda irakennye cyane ku buryo ziriya ngamba zidashoboka urumva iterabwoba rero barimo kuzana mu gutera inkingo nibarireke kuko naryo ntacyo rizabagezaho izi nkingo barimo gutera ntibazi icyo ari cyo none se niba umuzungu yaradupfunyikiye amazi bazabikizwa n'ikeza bunini wabona abaturage bashiriye ku icumu bazize izo nkingo babatera ku ibi ni ikeso di responsabilite ntabwo rwanya inkingo kuko twese twarakingiwe hirya no hino ariko nta ugomba gutera umuntu urukingo ku ngufu niba Perezida Paul Kagame yarariye amafaranga ya za laboratwari ababwira ati mwe mujye muzana ibyo mushaka byose abanyarwanda ni amatungo yanjye ni imbeba zanjye nzajya nzitera ibishinge nzajya nzigaburira ibinini by'ibi by'inzoka mujye mujye ibyo ngibyo ni umutegetsi w'umwicanyi nta burenganzira afite bwo guha abantu umuti uwo ari wose ku ngufu ibyo ngibyo nagira ngo abanyarwanda batwumve babyumve Ministri Alfred Gasana nawe yagize ibyago nk'ibi byaza yagize ibyago nk'ibi byashaka ntabwo yavutse ababyeyi bamubyaye ntabwo bamubyaye ari umwicanyi ariko inkotanyi zimaze kumuhindura umwicanyi none si ibi ntibirimo gukorwa ngo ari ushinzwe umutekano mwumvise baboshye abantu mu Rwanda hose abarokore barabajya bajya kubafata mu ngo zabo barabahambira nka barafinda babatera inshinge z'ingufu ku ngufu mwabonye umugabo witwa ntuza nta wiheba Ozea wari wanditse avuga ati njyewe niteguye kuva ku kazi k'ubwarimu kubera ko nashaka gukoresha urukingo urwo ari rwo rwose ngo numvise bavuga ngo yaje ngo kwisubiraho yisubiyeho kubera ko bamweretse agafuni kubera ko bamweretse agafuni ubutegetsi rero bukoresha amafuni bwabicanye kuvuga ngo urafata umwana Gilbert ubu se Gilbert uretse kujya kumushinyagurira ikindi kintu azabamariya ni ngo agiye noneho nabonye bamwerekana yerekana udupapuro abagande bamuhaye none se utwo dupapuro rwari utwo abaha impunzi yose igiyeyo baragira ngo bigende gute ereka icyo bibagirwa ni uko nabo bari impunzi bugande urumva ntibari impunzi bugande nabo bemera gukoreshwa mu gukora genocide y'abanyarwanda basigaye mu gihugu imbere mu mushinga wa Museveni n'abazungu uwo mushinga wa Museveni n'abazungu bamenye ko abanyarwanda bazawubabaza mpaka ibi byo kwirirwa baririmba ngo abajenosideri bari muri gereza nabo ubwabo ni abajenosideri bo bagikomeje bamaze imyaka 27 bakora genocide bacica abantu babicisha inzara babambura ubutaka bwabo babasenyera amazu barandura imyaka ibyo byose ni ibikorwa by'ubunyamaswa ni intwaro za genocide abanyarwanda bamaze kuba mu bukene batigeze bagira
abanyarwanda bishwe n'inzara mwarababonye bose murababona iyo n'umunyarwanda yarishwe n'inzara yabaye magufa gusa hano imitsi igenda ireze ntabwo twari dufite abanyarwanda bameze kuri mwabonye bari mu kuntu basigaye basa kera niba ari umuntu wagabyibushye mu Rwanda umeze neza yari umwarimu kazi none abantu urabona umwarimu gaje ukagira ngo ni mayibobo ukagira ngo umwarimu yabaye umutindi ukareba n'imyenda yambaye ugasanga atakigira n'umwenda wo kwambara kubera iki ibiciro byarazamutse agashara bamuhemba bagakuraho ya misanzu ya FPR agasigarana ubusabusa icyo gihugu barabona kizabaho gute none rero umwana Gilbert Shyaka yari yashoboye guhunga agera hanze cyangwa se niba yaranagiye ari muri gahunda zabo ibyo byose baramukoresha akazi atagenewe uyu mwana ntibajye babeshya ngo ni abantu bo muri opozisiyo bamuraruye twebwe abantu bo muri opozisiyo twamubonye arimo kuvuga tariki ya 29 z'ukwezi kwa kane muri 2021 nubwo twamuvumbuye avuga agahinda ke anavuga ko yandikiye umukuru w'igihugu ibarwa ye turayifite yanditsemo nta kinyoma kirimo aravuga ati bantwariye umubyeyi n'abandi bantu 100 no njyewe nagira ngo abanyarwanda bahumuke kumara ko iki kiganiro tugikoze mu buryo bwihutirwa ari nk'intabaza dutabariza Shyaka Gilbert njye nongeye kumushinganisha we n'umugore we Antoinette dushimira Imana n'abana babo babiri ndabashinganisha icyo bazaba cyose icyo bazahunga abantu cyose kizaba ari igikorwa cya genocide ikomeje gukorerwa umuryango wa Sylvestre Sinamenye kuko umuryango wa Sylvestre Sinamenye ni wakorewe genocide n'ubu rero gufata abana bari hari Eric uwihoreye usigaye i Bugande hari n'uyu nguyu bajyanye mu Rwanda ngo ajye kuba ingwate yabo ajye kubavugira intambara n'ibintu bidafite bihuriye ngo ajye kubarwanisha ngo intambara y'i Bugande nabonye ngo aricyo ariho bashaka kumukoresha ngo abantu bo muri opozisiyo ntabwo uyu mwana ari umunyepolitiki Gilbert Shyaka ni umwana w'ifuyu wabajije ikibazo kandi nabwo bamaze kumushotora banyereje mukuru we bamunyereje ntibamufata mu buryo bwubahirije amategeko niberekana aho bamufungiye nicyo cyatumye umwana asohoka akavuga ati bagiye kutumarira ku icumu noneho bamushubije Kigali bamurinde bamurebe bimenye ngicyo nicyo cyatumye nanjye nza muri iki kiganiro kugira ngo dusobanure neza ikibazo cya Shyaka Gilbert ejo batazabyuka bamuvugisha ibintu bidafite aho bihuriye n'ukuri cyane ahubwo papa Joseph Matata tunababwira ko ibyo bazavuga byose nta gaciro tuzabiha nk'uko tumaze kumenya n'ubundi iturufu yabo ariko nanabasaba ngo muhe inama aba bantu iyi miryango irimo kugenda iryana kandi karyana ari RPF yabigizemo uruhare kandi ugasanga iyo RPF ariyo yabishe nta n'igihembo kizima nta n'inyungu babifitemo uretse gukorera umwicanyi uretse gukorera Lusuferi ni ubuhe butumwa mwaha aba banyarwanda kugira ngo bumve ko bagomba kwirinda kugwa muri iyi mitego noneho munasoza hari akandi kantu kamaze iminsi kavugwa cyane ku mbuga abantu basigaye batongana bapfa ngo za kiganduga ugasanga nanone n'indi turufa RPF isigaye ikoresha irimo kuturangaza kugira ngo uru rugamba twihaye dukomeze duhugire muri ibi ngibi usange tutarimo kwihutisha urugamba rwacu mwasoza iki kiganiro wenda mutanga inama dusigaranye wenda nk'iminota 5 mu gusoza umwanya ni uwanyu urakoze cyane nagira ngo nkumurize abanyarwanda ntabwo abanyarwanda ari ibigoryi nk'abantu bo muri FPR ni ifite ibigoryi kuko ibi ngibi birimo gukoresha si ukubaka ari ukubaka FPR ntacyo biyubakaho ari ukubaka igihugu ntacyo bikiyubakaho ibi ni ya matiku asenya ya yandi y'umuhori anuka nabi ibi bintu FPR irimo mwarabibonye David Himbara afite abavandimwe bafunze Tom Byabagamba Rusagara Frank aba ntago bazanye na bariya bavantara bava hanze ubuse ntago ubona aho bageze bacagagurikamo ibice kubera ko ari ingege ntabwo ingegera zishobora kubaka ari ubuzima bwazo ntarimo zishobora kubaka igihugu ntibibaho nicyo gituma ubona ibintu byabananiye i Kigali nicyo gituma ubona ari ubujura gusa nicyo gituma ubona abantu bose bakurikiye Inkotanyi bose bamerewe nabi bose barangiza nabi kandi niko bigenda abashingwa cumu uteranijeho na Karasira bari bamaze kuba bane bahekuwe na FPR
FPR ibi byo gufata Gilbert Shyaka irashaka kugira ngo irangaze abanyarwanda barebesha Nyanza ibarindagize ikibazo cy'abana bicwe na FPR n'aba victime ba FPR nifuvye FPR yapaka yagize imfubi yahekuye ireche kwirwa irangaza abantu uyu mwana Gilbert Shyaka bayimukurikiranye ko ya shene yitwa ijwi ry'imfubyi barayitinye kuko amakuru yatanzeho ibisobanuro yatanze uyu mwana n'umwana uzubwenge bo bahitamo kugira ngo bajye kumukoresha mu bugoryi bwabo kuko ibyo bazamuvugisha ejo mu gitondo cyangwa ejo bundi ni ubugoryi bwa FPR ntabwo ari ubugoryi bwa Shyaka Shyaka ntazigera aba ikigoryi keretse niba baramuteye urushinge rwo kuba ikigoryi urumva Shyaka yavutse ari umwana uzubwenge nacyo gituma yashoboye kwirera we na nyina baravuka nako aravuka abaho batwaranye batwara se yari umwana ukiri muto ashobora kubaho yiga akazi k'ububaji nako yiga akazi k'ubwubatsi kari kamutunze kugeza igihe batwaye mukuru we batwaye mukuru aravuga ati ibyo nakoraga byose bigomba guhagarara akabona kandi koko yabigezeho kuko mukuru yarabonetse Nikimenyimenye uwo mukuru we ni usigaye ibugande wenda nawe ejo bundi tuzumva ko bamutwaye cyangwa nawe bamushukashutse bakamujyana icyo nababwira gusa ni kimwe FPR yaneye mu mateke yaneye mu gihugu nta kintu kindi ishobora kubaka muri kiriya gihugu uretse kuva ku butegetsi nicyo gikorwa cyiza bashobora gukora cyo kujya gutya bagahereza abaturage ubutegetsi bwabo bakagenda bitaraba nabi kuko nibarindira ngo umuntu atinda mu nkiki agatamwa amababa nibarindira ko abaturage bagomba kubasezerera ku ngufu nabyo bazabibona nibutse ko uko waba ufite ingabo zingana kose uko waba ufite ubugome uko waba ufite amafuni yose uko yaba angana kose ntabwo ushobora kurwanya icyo bita abaturage b'igihugu ngo ubishobore ntabwo bishoboka abaturage nta ntwaro bafite n'imbokoboko ariko bafite ubwenge baratekereza ikindi cya kabiri itegeko nshinga ryabo niyo ntwaro yabo n'amategeko mpuzamahanga itangazo mpuzamahanga rirengera ikiremwa muntu ibyo byose bigaragaza ko FPR ifite intege nkeya nta maboko ifite nta burenganzira na buki ifite uretse gukora kibandi kigegera ibyo nagira ngo babimenye uriya mwana Gilbert bamureke asubire mu kazi ke ibyo kugira ngo ajye kumurwanisha ngo ajye guserereza Ubugande ngo ajye gutuka Ubugande yo bo guta igihe Ubugande bwamuhaye impapuro z'ubuhunzi bwagize neza ibindi baba baramutwaye ku ngufu baba baramushukashutse bitwaje umugore we ngo naze ngo ntacyo bazamutwara ubu se tuyobe abantu bagiye bacyurwa mu Rwanda ngo nibaze ntacyo bazabatwara Rwigara Sinapolo ntabwo yari yarahunze muri 1998 njyewe twaravuganye ari hano mu Bubiligi yari yarahunze ahunze abantu barimo bagacinya myambi uriya wishe hariya kwa ntuzaga bari abishe niyo mugabo Gerard uriya Nyamihirwa uriya waganiraga na Kizito Mihigo bose bamaze kubamara hari Nyamihirwa ngo se nakwanga kwita nabi koko gacinya myambi urabivuze numva bira gacinya myambi uriya nyine ameze nk'amacinya myambi none se ara subwicanye se akaza akora ko kwica abantu harakandi gaciro afite muri kiriya gihugu n'umwicanye urumva uretse ko mu Rwanda abicanyi ngo niwe bafite igihugu akamara ukagira Imana igihugu bagifitiye umwicanyi mukuru Paul Kagame nta naho igihugu cy'u Rwanda byo ntawe bamaze abantu bica abaturage barica abasore barake uko niko kubaka igihugu iyo wishe umuntu umwe wenyine w'umunyagihugu igihugu bugihe mu kibu gishenye nicyo gituma ubwicanyi bwa FPR bwahitesheje agaciro byararangiye icyo bashobora gukora ni ugutarakaza ni ukurenza iminsi nagira ngo mbabwire ko umuryango wa Sylvestre Sinamenye bawuha amahoro uyu mubyeyi Maria Bagirinka ni umupfakazi wa Sylvestre Sinamenye ndasaba ko agomba kubahwa Maria Bagirinka niyubahwe nka Safari niyubahwe nk'umunyarwandakazi wahekuwe n'inyangabiri amazo muri FPR umugabo akamujyana mu gikorwa cya jenoside yakozwe na FPR n'ubu kiyikomeje bamuha amahoro
umugore wa Antoinette dushimimana ntabwo tuzi byo ko bamugenjeje iminsi bamumaranye ntituzi uburwayi bamuteye ntituzi bataramuteye amasida cyangwa n'ubundi burwayi bundi nawe bamuha amahoro ibyo kwiruka bavangabararwana n'ubugande byarabarangiranye ubugande bufite uko buyobowe n'umuperezida wabwo ntabwo najya kumushora kuko ntazi iby'ubugande sinigeze mbivugane sinigeze mpakandagira ariko icyo nzi cyo nuko inkotanyi zaje mu Rwanda ari abicanyi n'ubu akaba bagikomeje kuba bicanyi icyo nababwira kintu nuko inkotanyi zarangije gutsindwa urugamba rwose baratsinzwe nuko gusa umuntu ab'ikigoryi ntagira ubwenge bumugaragariza ko yatsinzwe kujya kwishimuta cyangwa kuba barabeshabesheje shaka Gilbert ntacyo bibamarira n'umwana uzi ubwenge ashobora gukoresha ubwenge bwe agerageza kubesha ariko ntibizafata ibyo ngibyo nicyo bituma dukoze iki kiganiro dutanguranwa kugira ngo abantu bamenye neza yuko shaka Gilbert kwe tutamufata nk'umunyepolitike tutamufata nk'umugizi wa nabi tutamufata ko ari umuntu wari wagiye gukora iterabwoba nta terabwoba yari yagiye gukora yarahunze yaratatse ku mugaragaro kuba rero bamushubije mu Rwanda bakirwa bavuga ngo baramwerekana ngo ameze atya babonye arimo kwerekana udupapuro nk'umunyururu ibyo byose ni ugutarataza FPR murabicanye mwishe umuryango wa mwishe Sylvestre sinamenye ni nacyo kibazo mufitanye n'abanyarwanda bose nacyo kibazo mufitanye n'abana basinamenye barimo uwihoreye Eric hakabamo n'Gilbert Shyaka bose kandi ni mwe mwabatesheje umutwe bari basanzwe bibereye mu turimo twabo twabamenye ari uko mwashimuse Eric mukuru wa Shyaka noneho Shyaka ajya kumushakisha nta handi ho yari mushakishije abaje muri ribu baramuhakanira bamuhakaniye ajya mu itangazamakuru mwabonye ko ribu nayo ikora nk'abajura ikora nk'ingegera zose uko ni umuntu ari zikorera urumva ibirababaje kubona urwego rw'igihugu rufata abantu rwarangiza rukavuga ko rutazi aho baherereye mwabonye ikibazo cy'abantu bari bamaze imyaka itatu baraburiwe irengero bagenda bagaragaza aho bagiye bafungiwe kandi ribu yari ihari ribu ntigeze na rimwe igaragaza abo bantu aho baherereye none se ubumva icyo gihugu kigira leta imwe yo mu mwijima yayindi ikorera mu ikuzimu nk'uko minisitiri wahoze ari minisitiri wabo Anastase Gasana yasobanuye ko hari guverinoma ebyiri hari guverinoma ya de warengera nte nyagupfa nyagupfushwa wagowe hakaba hari n'indi guverinoma y'abicanyi yayindi nyine ikorera mu kuzimu ari nayo inyereza abantu ishimuta abantu icyo rero nababwira abanyarwanda FPR yarangije guta agaciro FPR ntabwo ari abayobozi FPR ni abantu bakora nk'ingegera kuko ibintu byabo nta mategeko na rimwe byubahirije ikindi cya kabiri ni uko izi mfubyi baziha amahoro ntabwo bazasiba ubwicanyi bakoreye ababyeyi babo ntabwo bazazura